ujya wumva bavuga ko urukundo rw'ukuri rutakibaho, urusigaye ari urwo kubarana mu buryo bw'amafaranga no mu buryo bw'ishimishamubiri. Gusa hari urukundo nzi rumwe rw'ukuri rwabayeho runasigara mu mitwe y'abantu benshi na n'uyu munsi ruracyavugwa. Niyo mpamvu muhaye ikaze ku isi y'ubumenyi kugira ngo utunganye kuteri zawe ndetse unongere volume kugira ngo dutangirane ikiganiro cy'uyu munsi. Nje nitwa Jonathan, iyi ni isi y'ubumenyi, bahaye ikaze. Hagati mu kinyejana cya 16 mu mujyi wa Verona mu Butaliyani habaye inkuru y'urukundo rudasanzwe rw'abakundanaga bari hagati y'imiryango ibiri yanganaga urunuka. Iyi yari inkuru yabaye isomo rikomeye cyane, inkuru y'urukundo rwa Romeo na Juliet. Mu mujyi wa Verona hari imiryango ibiri, umuryango w'abamontagi n'umuryango w'abacapret. Urwango rwabo rwari rukomeye cyane ku buryo rwahoraga ruteza intambara mu mihanda. Mu rugo rw'abamontagi havukiye umwana witwaga Romeo, naho mu rugo rw'abacapret havukira undi witwaga Juliet. Rimwe hateguwe ibirori mu muryango w'abacapret, Romeo na Juliet bahuriramo mu buryo butunguranye. Nubwo batari bazi inkomoko y'aho undi n'undi yakomokaga, bahise bakundana by'iteka. Nyuma bamenya ko bakomoka mu miryango y'abanzi, imiryango yanganaga cyane. Nuko Romeo wari wamaze gukunda Juliet yiyemeje kongera kumubona. Mu ijoro ryakurikiyeho yaje guhitamo kwinjira mu busitani bw'abacapret mu ibanga rikomeye. Nuko akihagera arungurikiye mu idirishya abona Juliet aganiriza umukozi we iby'urukundo rw'umuhungu yabonye, ahita amukunda cyane. Romeo yahise aca mu idirishya yinjira mu rugo kwa Juliet. Nuko bavuganira mu muryango w'idirishya, bahita biyemeza kurushinga mu ibanga rikomeye bitewe n'uko imiryango yabo itari kubashyingira kuko yanganaga urunuka. Romeo wari winjiye mu busitani bw'abacapret rwihishwa. Ari gusohoka yaje guhura na Tybalt mushiki wa Juliet. Gusa akimubona ko aturutse mu muryango w'abanzi ndetse yanamubonye mu birori avuga Juliet yashatse kurwana nawe. Gusa Romeo yashatse kumwubahira ko yari yakunze mushiki we. Gusa agerageza uburyo bwose yashaka ko barwana. Ibi byarakaje inshuti ye Mercutio. Iyi yahise yitambika irwana na Tybalt. Tybalt aba arayishe. Mu kuyica birakaza Romeo wari wiyemeje kutarwana na Tybalt, nawe ahita amwica. Romeo amaze kwica Tybalt yahise ahanishwa kwirukanwa mu mujyi wa Verona, arahunga. Ku rundi ruhande Juliet yari ari guhatirwa na se gushaka undi musore witwaga Paris, nawe wakomokaga mu muryango w'abakomeye. Gusa Juliet we ntabwo yabyemeraga kuko yari yamaze gukunda Romeo ndetse banamaje kwemera ko bazashyingiranwa nubwo Romeo yari amaze kwirukanwa mu mujyi wa Verona. Ibi byahise bituma papa wa Juliet yiyemeza gufungirana Juliet mu rugo kugira ngo adasohoka ndetse ajye gushyingirwa na Romeo. Gusa bahise batangira gutegura imihango y'ubukwe bwa Juliet. Nubwo Juliet we atabyemeraga, nubwo yari amababaye ndetse anafite agahinda, Juliet yaje kwegera umukozi, bari inshuti cyane, amugisha inama y'uko yakwitwara kuko iwabo bashaka kumushyingira Paris, naho we yikundira Romeo ashaka ko bashyingirwana. Nuko uwo mukozi ahita amugira inama yo gushyingirwa n'uwo witwa Paris. Se yamushakiraga kari umusore mwiza ufite amafaranga, uba mu muryango mwiza kandi iwabo bamushyigikiye. Nuko Juliet ahita amwanga urunuka cyane, ahita amukura no mu nshuti yari afite, ahita agumana agahinda ke. Nuko nyina aje kumureba mu cyumba asanga afite agahinda. Nuko amwegereye Juliet amubeshya ko afite agahinda kuko Paris batari kumwe. Nuko bahita bigira inama yo kutisha ubukwe bwa Juliet. Juliet nawe ahita yiga uburyo yatoroka akajya gushaka Padiri Laura ngo abasezeranye na Romeo bataramushyingirana n'uwo bita Paris. Nuko Juliet akigera kwa Padiri Laura, Juliet yamutekereje inkuru yose, amutekereza ko bagiye kumushyingira undi muhungu adashaka, we yikundira Romeo. Nuko Padiri Laura ahita amugira inama ndetse amuha umuti w'uburozi wo kunywa kugira ngo uzamusinzirize igihe cy'ubukwe nikigera kizagera asinziriye asa nk'uwapfuye. Amubwira ko bazafata umurambo we bakawujyana mu mva, naho igihe cy'ubukwe kigere bagire ngo yarapfuye, naho ahite yohereza inuma kuri Romeo wari warirukanwe mu mujyi wa Verona azaze kureba Juliet amusangeyo, bahite bikomereza ubukwe banabane. Nuko Juliet anywa bwa burozi. Gusa ikosa ryaje kubaho nuko iyo numwe yari kujya kureba Romeo imubwire yuko Juliet atapfuye ahubwo ari umuti yanyweye umusinziriza. Ntabwo yaje kumugeraho kuko hahise gatanga itegeko ko nta muntu ugomba gusohoka mu mujyi wa Verona bitewe nuko hanze hari icyorezo, bityo umuntu bari gusohoka yari gusohoka akazana icyorezo. Iyo numwa
yaje kugerageza gucama yirayapanya gusa birangira yishwe. Ubutumwa ntibwagera kuri padiri ko yantumwa yishwe ngo abibwire ajye no kureba Romeo. Gusa Romeo yaje kumva inkuru y'uko Juliet yapfuye, yahisemo kuza ngo ajye kumva ye. Akigera kumva ye yasanze koko Juliet ameze nk'uwapfuye, gusa wibuke ko atari yapfuye ahubwo yari yanyweye umuti w'uburozi utuma asinzira kugira ngo igihe cy'ubukwe nikigera kizagere yarasinziriye, bagire ngo yarapfuye, bityo igihe nikigera baze kumukura mu mva ahita ajyana kwibanira na Romeo. Gusa Romeo akimara kubona ko Juliet yapfuye yahise yiyemeza kunywa umuti w'uburozi, ako kanya ahita apfa. Nuko Juliet igihe cyo gukanguka kigeze asanga kumva ye Romeo yamaze kunywa umuti w'uburozi yapfuye, nawe ahita afata inkota ya Romeo ahita ayitera arapfa. Nuko padiri Laurent ahageze asanga bose bapfuye. Inkuru y'urukundo rwa Romeo na Juliet itirangira uko. Gusa nubwo yabaye urukundo rw'ukuri ruvuga ko rwabayeho mu mateka y'isi, nta n'iminsi 3 yamaze, kuko ibi byose byabaye mu gihe cy'iminsi. Iyi miryango ikimara kumva inkuru ya Romeo na Juliet no kubona ukuntu abana babo bishwe, ndetse bashize yuko imiryango yabo yanze kubashyingira bitewe n'uko itumvikana, bahise babona ko urwango nta kindi rumaze, ahubwo biyemeza kurureka ndetse no kuruhagarika. Urupfu rwabo rwahise ruhagarika urwango rw'imiryango. Ariko icyo gihe byari byatinze. Romeo na Juliet bari bamaze kuba ibitambo by'urwango rw'ababyeyi babo. Kugeza uyu munsi Romeo na Juliet bagumye kuba ikimenyetso cy'urukundo n'agahinda. Inkuru yabo ikinwa mu nzu z'ikinamico, sinema, yandikwa mu bitabo ndetse ivugwa mu ndirimbo. Ni isomo ryo kutemera ko urwango runesha urukundo. Gusa nubwo yabaye inkuru y'ikimenya bose ku isi, hari benshi bavuga ko atari inkuru yabayeho, ahubwo ni umukino wanditswe na William Shakespeare hagati y'umwaka w'1597. Ni umukino uzwi cyane ugaragaza urukundo, urwango, amahitamo n'ingaruka zabyo. Kugeza ubu ukomeje gukinwa henshi ku isi, haba mu mafilimi, mu kinamico ndetse no mu bindi byinshi bisa nk'ikinamico bikinwa. Gusa wibutse ko ari ku isi y'ubumenyi. Nitwa Jonathan, kanda subscribe tujye tubana buri munsi mu biganiro nk'ibi.